Roza, uyu ni umukozi mushyashya nzanye bitewe nuko nabonye urananirwa cyane pe bihagije kandi keza bari kwishura kenshi ubanguka ariko sibyo uyu munsi byinshi mufite ntabwo turabivugana begende nugaruka It's okay, not yours. Don't Yeah, it's okay, not yours. Bye. Good. Oh, igikapu rero kirambika hariya. Andika igikapu aho ngaho. Suhuza abantu usanze kwanza. Wakwicara noneho. Sorry. Roza, uyu ni umukozi mushyashya nzanye bitewe nuko nabonye urananirwa cyane pe bihagije kandi keza bari kwishura kenshi urumva ntabwo twafata ishuri rya keza imirimo yawe ngo ubikore wenyine bikunde sibyo nafashe uyu mukozi rero ndamuzana ko nari mvuye kuri relaxing ahantu gatoya muhura nawe tugatereka muzane ko nawe nagakeneye akazi cyane ndumva ntacyo bikubangamiye kuba yaza gukora hano akagufasha mu mirimo ahubwo ndagushimira cyane kuba warabonye ko mvunika ukantekerezaho kugira ngo nzanire umuntu umfasha yitwa nde se uwo mukobwa yakwibwira yitwa nde mukobwa yitwa Amara nakumva nicara mu mutwe hari abantu ndizi it's okay, don't mind nta bihuri it's okay tubyirengagiza tunabivuga cyane sibyo keza iyo ugenda ndarenga iki gikapu cyegenda umwerekana ashirabaga yiwe ubu namwereka nanga kuntu biba bimeze then turayivugana nyuma sibyo Amara burya ni Amara nta kibazo okay good so inganira na mama wawe munamenyera ni kwanza mumenyereza tambuka neza udatsitara endo bakwereke rero Roza nabonye imirimo ukora nyine biba bigoye cyane natekereje ndavuga ati aho kugira ngo ugume gutya reka nshaka umuntu wo kuza akagufasha imirimo nyine ubumve nyine umeze neza ko uburyo umeze ushobora kuzarwara umutwe cyane nanjye nahari sinkabura umuntu wo kumfasha cyangwa wo kumbwira amakuru kubera ko keza bari ku ishuri na ryarungu akenshi niba uri na hano wenyine kwa kumwe ufite gahinda kugira ngo ugashaka kuganiriza nka byose sibyo byiza musaza wakoze cyane kuko nari nsigaye mfite ikibazo cy'umugongo ariko nkareba inshingano ufite nkumva iryo jambo ntarihingutsa gusa wabaye umuntu mukuru warebye nta kibazo ntukuri wakoze Imana iguhe imigisha yagure imbago zawe yagure bizinesi zawe ujye ubasha kubona amafaranga nta kibazo ibyo ngibyo genzi nuko urumva ko iyo uri wenyine ni hamwe utekereza nyine ugasanga hasazamo ibintu by'umwana wawe ariko iyo uri wenyine ufite undi muntu uvuga ati arahari ajya ujya gutekereza ugasanga ashobora kudisturbinze bigahita bituma utuza ukamera neza niko kuri rwose ibindi wabimparire ndaje mbikurikirane cyane itonze sibyo wakoze cyane umugisha nta tundi nabona nagusabira Sakay nabika manze ngere ku muhanda ko ntabwo nahita mutuma direct ariko nakuzanira agafata twe tunasangire n'ubu tunaganire cyangwa se ubwo reka nkwereke jya kwambara gusohokane kwanza nibyo sibyo ngomba gukora uko nshoboye kose
ntumwibageze umwana we kuko ntabwo ateze kumubona. Wishimye cyane. Yahageze. Inde se kandi? Icara hano, Ninde wageze? Icara mubwire, icara hano nako. Kagira inkuru. Mwanya wawe nawe bagiye wicara. Kagira inkuru. Yahageze. Yanicaye hano mu ntebe. Ndabona kumwe gafanta se. Nubwo bwose yagize umusazi. Ni fanta nyine narinzaniye wa mwana wanje. Yes. Ngiye namubonye nubwo bwose ari kungira umusazi ndi kwiyumvamo ko ari umwana wanje. Neza neza. Nijyane byawe. Ubu wasangiye ngiye kujya kwicara mu muhanda ngo wabonye umwana. Wamubonye neza? Akoze niba ari ubwonko bwanjye niba ari ibiki niba ngiye gusara. Wa mwana wamubonye? Umva namubonye kandi si ubwa mbere mpuye nawe. Nkora nawe buri gihe ariko kumva byanze bikunze ni umwana wanjye. Yaricaye hano? Dore hano aha. Niwe wakije no fanta? Niwe nakirije fanta. Ukuri kumbwira ngo umukobwa bamubonye ko atagumye hano ngo nzi bamusange. Ndabe musabye arabyanga. Wowe wari kumamagara akiri nahano kambwiye ati ngwino ureba umukobwa wanjye ko bambwiye ngo barambwiye ngo umwana wa kera ngo mwarasaga ngo umunyu wamuyiberwa wamubonye ko kubona niwe basi nanamusabye ko twabona inshuti aranga wenda wajyaze nangaha basi n'imbere ko ese ko amaze gukura nta telefone afite ngo wenda mube wo mwatsinga nimero ujye umuvugisha umenye amakuru ukuntu yari ameze nta nubwo yari kuma nimero nta n'amakuru yari bume ukuntu yari ameze mbona ariko mana simbizi ariko biba ari ibyo urabizi amasezerano dufitanye urabizi suyibuka uwo mwana azaba wande wabo wanjye wacu azaba yabyemeye se wa muntu umura umwana bamubonye uko namubonye abaye ari nawe ntago yakemera kuzaza yasaba ingufu ndende pe utaha rero numubona rwose pe uzatumamagara ahantu hose nzaba ndi nzaza nk'umupapa nyine tuzareba ukuntu umwana tumuganiriza ngiye gusara oya ntabwo ugiye gusara chere hari akazi ngiye kujyamo reka ngende kugira ngo naza gukererwa ubwo irindi tuzabikujyana tumenye ibyo ari byo ariko ibyishimo nzana ufite sha nanjye babyishimo rero mubwire tuzabifatanya humura sobizi reka ngire haruguru ndebe ukuntu bimeze nawe nujya wicara mu rugo oya si wakicara gutya ubanguka ariko sibyo ariko uyu munsi ibyishimo ufite ntabwo turabivugana wegende nugaruka aiwe Rwanda ishoti ariko brother Rwanda ishoti kanze mwemeze kugira ngo nakubwira ngo wowe umwana mukase nawe mani haramba mukase nawe uri ndogo mani y'abantu bikabyo wowe umwana ariko n'ubundi ndagutsinda warabeshye ndagutsinda pe ayifure mama kanze nkwereke icyo bita ishoti none wandumaguye ukina n'abaswa nemaze turebe ndagasetinze ara ntago ari bibi ntago ari bibi ara ntago ari bibi amaye yicaye ko mbago ubu shoti grande shoti kabisa uri gukina urabona ko urimo urabona ko y'igiti mama ugenda mu rugo mama amwita bro nawe mandipoze mandi minyuma ezebiteze agapegeze kari kugutsinda bose akareka uyu n'umwana mwanzi umugore ava 7 yapanga ndamwishe ezo zikogera nge nakubonye hariya surana Peter cyangwa rwanyuro akadakorerwa bari manager y'ibirose egende muri cyane amanzo ndaboneka bikora afite na boro nziza no zihita ngiye kumukorera betere ore nari bigire ubwo nazi kuri ndiye rero papa ahubwo se na Peter
uri kuvuga mu wundi nawe waje wumva ibyo wawe mwana ntuzi bigeze kuzana kuri store mwana waretse kumbaza uriya mukobwa ukorera buriya ni besito wanjye mwana none se mwana bamubaza ubushize bakorerwa bamuhaye inkweto turi gukina niza inkweto z'akakamata oya yewe gasuze none se mwana nshaka kumenya wari gukina ibi ni gukina iminini mwana none se nshaka kumenya uriya bebe wawe urumva uriya besito wawe karaza neza bitegeye ubushize naherutsemo amezi anamba ziwe urumva ariko yera amaze guhita amuhamagara tu uri kumutereta se ako se reka mubaje mwana ufite none mu buryo umujyana ushaka kuvuga iki bro baranyine turi tuvugisha ukuri nyine nawe mu buryo umujyana tutabeshya cyambere amafaranga ubagase nta mwitekerezo kimwe cyambere nta diri nyine iri gukompara nyine urabona muri match urabona ari match ngo nawe ushobora kuba wanamenya nyinshi ariko ujamo ameze zikorega ni nka fanta muri nabyo nase reka mubaze uransuzugura rebye ubona mane ntabwo urabundana n'umutobe cyane byaganje so kugusuzugura nawe urabizi cyambere bicare bahagaze hano rubita akeneye imana akujyana renze urumva kino mujamwitamo cyangwa byaganje bwo ino akaba bibwira tudahuriye hano mukabari se bya uri gumi kisabo baguhereza bro ni gumi kibazo urareze ubona naragiye kwigurira mwana unyine wambwira ikintu umwe baguhereza nari urega mwana wowe ahubwo nawe bakongera dutandatu basigiye gusuzuma imbere mwana kukongira ifoto mu mwana bikaza mwana byadanje nese gutenda bikaza mwana okereka ngorabere karaga petoni nakoreka ubuze pe ese tukiri kumumbwira kandi nimanza wumve nyine se mwana kukiriza abayabisashe byadanje none kwigiza wenda reka mbageriza ako ntabwo mukundana byibuke neza umuraba best sikwambwiye uzi se biri kugana he none aba ntabwo nditaye mwana yereka murabura no kuri yambo bisi nzi umwe wawe kuti sindana narawe sinshaka no kumenya seka murabura nyine urabizi ngende hasta bro ndo muja muri kozi uri ci ndetse ndakunda cyane none namukunda manza wumve nyine reka nabwo bakubwire rero mwana wowe uracyari igihe manza tubanza n'amerika sibyo nari bijamo wowe uribwira ngo ufite ibiceri kandi wowe ntabwo nzi ugeze uranze urambwiye ngo uzurambe tujye uranze asireka ngozi sibyo reka uramba pepe urumva wenda ni story turimo sibyo aba pinge twiga uko dawo petro aho ko nyari rasabya atari nabwo ngo iki cyose byendera rero no manza wo kugereza ndi kugoye umuntu yigaga ku kigo ari nako bari hanze gusa reka nguravuga kuri kubira nabi uramba petro uretse bari gukina mayi baze twumvikana twidashaka kumva uzi kumusanga ari kuri kuza ubwira abantu utwo tuntu ngo ngiye ngo ndabona mwana gusa uranze wowe bare mubwire petit sibyo ntabwo ndi petit frere wawe mwana we ntabwo twamenye kuri studio we muzanye mu studio none muhangize kuri bwa franga bw'uburongorongo butanga se kuba bwakiriye se mwana uze mbona ubwo zazo bajamanira mwana barenze bose babuje nari kuturi kwikirira yego mushana kuvugana nawe ahubwo ntabwo ari wowe nyine kugira studio mwana ndashaka undi mwana nari bindabura karambi kurabure noneho fresh uri umpetse kuri ngiye sibyo ntabutanze muri diro bro asaba ndindire byo gufashwa gutyo akana asaba ndi ubundi ugire ukuntu reshya mwana no kuri ngiye reba akayigiza ngo nyine mu bwoko agera inyuma gato ariko se kugira ngo negere inyuma ubuhe mwana daje kutachinida wakana daje gusa ese wa mujere twe turi gukinana igihe bro tabanza muri isukari wallahi kabisa hari ibyo nari gukora neza
oya byose biragenda neza. narigize ngo hari ibitari kugenda neza ngo ubimbwire mbihindure kuko rwose ndashaka gukora neza kugeza ubwo wenda mwazanyongerera n'umushahara. Nta kibazo, wowe nukomeza kwitwara neza tuzabona neza. Nzagerageza kwitwara neza rwose kuko nanjye ndashaka gukorera amafaranga, nicyo cyanzanye. Komeza akazi nta kibazo. Harya wambwiye ngo witwa nde? Nitwa Mara. Mara? Ego. Reka mbe ngiye mu yindi mirimo iri hanze kuko hano nari mashoje. Ouais. Si imyanda ko badaheruka kuza kuyitwara muri babanye myinshi. Ibibora n'ibitabora byose mwabishyize ahantu hamwe. Ntabwo mushobora gutoranya ibitabora mukabishyira ku zuba. Ntabwo birashya. Wayisize ku urwo rutwe rwawe se ukayikorera. Mukagira imana n'umugore. Aha uburakari bwawe ntabwo ari umunsi. Iza munsi rimwe rwose. Sinari gukeneka. Asekerayo. Ngaho zitambuka, ngaho tambuka. Abo se amara ko namubuze we ntabwo ugeze umubona by'uyu munsi. Ende amara ni igiki? Ese mbara nk'umuzi amara umukobwa wacu ariko warambuye. Ndakubwiye ngo rwawe kwi we n'umukobwa wawe ndabiyamye twiyamize kandi twagize genda umurebe munsi mbabarira ugarutse kuzura kabuze ntaza witoratoza ngo imyanda wayishyize ku mutwe ukayijyana ukayijya kuyimena. Induba urahazi? Ntimumubajije umukobwa cyane ariko ko uramumbaza se ndamuhetse n'umwana nosa, urabona ari uruhinja rwanjye nosa nteruye. Ego ngo tuzahora gutya mu rugo koko byose niwe wabiteye. Mbabarira ukagira n'ikorope nagukubita n'iki gitosho mwafu igirayo ese gerayo n'ikorope ubona neza n'abana n'abakuru none se ndamuhetse n'uruhinja wagira igigenda umurenge cyangwa ujye kureba abo bazi nta nubwo no kumuhamagara byura ngo ibi ni kimwe kagira imana ibintu byose n'ibyo n'amakuru y'umukobwa koko hako nkambaza iki ntabwo no gushaka kumenya irengero wazahamagaye nyina akajya kumukurangira bo mwamubyariye niba ari mu gihuru niba ari hehe muhazi ibyo birandeba ibyo bindeba abagore baragwira genda ujya kumuhiga iyo wamusize iyo wamujyanye ntaho nzi kwanza mva n'imbere n'ikoropera egerayo se maze kwiyogereza ibyombe gerayo
harya ubu nta kuvuga umugore yakurusha ibiro mu gukandamiza rwakwegerayo akaguhonda akagutuka mu nzira rwawe mva imbere ndagukubitira kwetegerayo egerayo izo nari ubushize ntizirashira genda genda izo nari ubushize ntizirashira nta kibazo rero wanekereza ikibazo cyawe uko kimeze. Ikibazo cyanjye nabuze umwana haciye imyaka 20. Imyaka 20 yose? Yego. None se nagakuru ko mwana waba ufite ahantu yaba aherereye cyangwa ahantu aba n'amakuru make ufite? Ntayo mfite, gusa icyo nzi cyo nuko yatwawe na se. Papa wari kuzahana aba? Nawe nta contact zimfite. Ukaba uje mu buryo gushoramo ikirego kugira ngo dushake umwana wawe ahantu yaba aherereye? Yego, nanyize mumufashe nk'ubuyobozi. Rero ikintu ngende bugufashe ni byiza ko wabanje kuza hano. Icyo kirego kijya mu nzego zo hejuru kireba RIB. Ko nyine hakenewe ubufasha bwanyu ko nimwe muzi inzira bicamo kugira ngo mbe nagera muri RIB mbashe gutanga ikirego. Ndagufasha, ndaguhuza na mu nzego zo hejuru muri RIB bagufashe bakurikirana ikibazo cyawe, ubwo barebe batangire bakuri perereza kugira ngo barebe ko umwana yaboneka. Umwana wumva byanga no bikora nimba isa mutwaye arahari, ntabwo abo ngo nta kibazo yagize. Ubu ikintu kizakurikiraho ni iperereza bakamenya amakuru. Humura uzamenya umwana wawe nimba ahari cyangwa ari kumwe na se, kandi bizakunda. Ariko hari umwana wawe ukimara kumubura waragiye uricara uratuza acika gusa. Urumva nagerageje kubaza abantu twaduturanye, ngerageza kubaza abari inshuti z'umugabo mu miryango, kuko hari bake twari tuziranye mu miryango ye, ariko nabo barambwira ngo ntago bakivugana n'uwo mugabo, ntago bazi impamvu atakiboneka ku murongo. Ubwo rero ngerageza kusa nkaho nirwanirira mu gushaka amakuru, sinihutira kujya mu nzego z'ubuyobozi. Bivuze ngo kuva ku myaka 20 uwo mwana abura kugeza iki gihe? Yego. Ntabwo nta nzego z'ubuyobozi ugize ujyamo ngo ujye gutanga n'ikirego? Naho ugize ujya? Oya. Aha niho ubanje kuza kubaza. Ubwo ni byiza ubwo buriya makuru ntagiye gushaka amakuru ahantu hatandukanye, bikaba byakwica n'iperereza. Ubu niba icyo gihe gishize nta hantu wigeze ujya, ngiye kugufasha. Ndagufasha ujye muri RIB batangiye gukurikirana ikibazo cyawe. Nukuri wakoze cyane. Uwo mwana yari umukobwa yari umuhungu? Yari umukobwa yitwa Amara. Yitwa Amara. Biba byiza kuba uzi amazina ye, uzi n'amazina papa we. N'ibyubwo mu kugufasha ukareba kubura umwana, ndabizi ntabwo biba byoroshye nk'umubyeyi. Bikomeye umugabo nawe yumva yakoze amakosa, yabaye nk'umuntu wamushimuse. Nko kumushimuta kuko ntabwo uzi uburyo umwana agiye, kandi umwana agiye ari mukuru. Oya, yari umwana. Yari umwana ufite mu gihe kingana gute ubwo? Yari nko mu mwaka. Yari afite nk'umwaka? Ntabwo byoroshye. Ubu urumva ngo afite imyaka 20 mu kigero arimo? Yashize imyaka 20. Ese umubonye amumenya? Ntabwo byanyorohera, gusa agasura ke ko mu bwana ndacyagafite mu mutwe, ariko abana barakura bagahinduka. Ariko umwana n'umubyeyi ntabwo bajya batandukana. Umubonye wa gusa ikintu gihari, reka
umfashe unoze n'inzego zo hejuru zigufashe zitangiye gukurikirana ikibazo cyawe. Ubwo nawe uzagenda umenya amakuru ko aya makuru bakusanyije bo barayakoresha bazagushakira umwana, kandi abizi niba ari mu gihugu cyangwa yaba hanze yacyo, bashobora kuzamenya amakuru ya nyayo, ukazamenya amaherezo y'umwana wawe. Kizi kuzi neza yuko papa wari wamutwaye, ariko ikibazo ukaba utazi ahantu aherereye. Urakoze cyane. Ahubwo rero ni ukugufasha, ubwo ibindi uzagenda nawe umenya amakuru. Cyangwa murakoze. Sawa. Mwirirwe neza. Yego. Yewe icyo nzi uyu munsi birakemuka ibyanjye nawe. uvuga ubyorere, uvuga uceceka, mvuga uceceka, oya buretse kugira igihugu. Uzijomba gati. Ngo nzagirane ivuzi ryawe, ibintu maze iminsi nkorera, uyu munsi birakemuka. Urumva wanga kumbwira ahantu mara ari ugira gute utagikurikirana ibintu byo mu rugo, ndane njyenyine reka nzi ibyawe na Tadeyo uyu munsi barabikemutse. Reka nze njye mu buyobozi, njye no muri RIB, umwana wanjye paka abonetse, kandi aramuka nsanze warabigize mu ruhare. Wa mugore we ndaramuka nsanze wabigizemo uruhare. Wowe wasanye inkoni, nanjye afite umwino. Aho mubere impunzi ni ahangaha. Nzane inkoni uzane inkuni. Ngwino rwabukwi, ngwino. Ibyo nyine ngwino ndagushaka. Birabikemukira muri RIB. Ngwino. Ngwino niba uri umugabo ngwino. Ngwino hano. Ngwino. Ayo mashagaga buretse. Shagaga siniki. Buretse turasubura. Ugenda kajyanywe n'umwene wajyanye data ntagaruke. Uti? Uvuze ngo iki? Ariko mana yanjye. Wa mugore. Ushaka umugabo. Ibyo wahereye umukira. Kwizige mwere. Umwana wanjye asohoka muri urugo. Nta ruhinja ndetse n'ubundi naragwambye cyane. Reka ngendere ko berekemura. Nutarusohokamo ndarusohokamo. Ibikweto bibi gusa. Wavuze se umuntu ubu urugo ni rutindi nyabaki. Ibintu byo kwirirwa nkubitwa n'intoke ubundi ndaruhira iki? Ubu ndavunikira iki koko? Umukobwa yitwa Amara gusa? Rugema. Okay. Ingi imyirondoro tugusabye uzabasha kudufasha mu gukora iperereza tumenye ahantu umwana wawe ari. Tuzagufasha mu gihe tuzakumenyesha contact zanyu, turaza kuzisigarana kugira tujye tubasha kumenyekana nawe. Sawa, murakoze. Niba hari ikindi wambaza nasobanura. Ndumva ntacyo. Murakoze kunyakira no kwakira ikiri kumeze neza. Yego. Ntegereje ko muzamenyesha kuri telefone. Urajya hariya kuri reception usige nimero zawe, barazikora kuzitange tubashe gukominikana nawe. Sawa. Kazi keza. Ese ugakwiye ndakumva. Ikibazo gere ni iki? Wa mugabo rero wahora umbaza ngo sinkiza mu muganda. Ndaza mu muganda wo kubaka igihugu.
igihugu uko gihera mu muryango yego kandi umuryango ugenda wangirika mu by'ukuri dore nicyo kinzinduye kinzana aha ngaha ngo ndebe ko mwamfasha. ikibazo ufite se n'ikerwa ku isi koko yambwira nta kibazo mbwira ikibazo ufite wa mugabo we n'ibibazo byo mu muryango nyine nk'ibyo byose tore narabyutse ndagenda njya mu kureba utuntu tw'utubanza nyine turi aho ngaho warabizi umuntu w'umugabo mukuru wazinduka ashakisha ngo arebe ko umuryango watera imbere kugira ngo umukobwa wanjye yaraye mu rugo uyu munsi ndabaririza baza umugore ati ntago amuheruka uyu munsi bayiwaka uwa gatatu ko bagenda aramubuza umukobwa se sinzano yagiye telefone yiwe nahamagaye sinzi ukuntu ndi bubigenze rwose nagira ngo mumfashe ubuyobozi buhera mu nzego z'ibanze hasi mumfashe rwose ndebe ko nabona umukobwa wanjye umukobwa witwa Amara kamwe k'inzobe k'urubavu ruto witwa Amara